Bimeze bite? Uyu munsi nabazaniye abahanzi batatu: Dusabimana Emmanuel, Bruce Melody and Silvizo. Ya, mucikwe. Iyi ni challenge kuri Dusabimana Emmanuel, niyo bihagarariyeho hamwe n'umukobwa bita Marina. Ya, twagiye twumva ibihuha byinshi by'indirimbo bakoze z'ibishego. None uyu munsi Dusabimana Emmanuel, ni iki cyatumye Bruce Melody agiye kumubwirira Marina? Kihe byanteye amatsiko, ni nacyo Bruce Melody agiye kumubwira. Bruce Melody, wewe wamubwiye iki? Tubwire abantu, tugifite amashyo yo kubireba. Urugo saa 1. Saa 1 mu rugo saa 1. Ese mu rugo saa 1 hari kuba iki? Ya, tubwire rwose. Ntihagire ugira ubwoba ngo urusaku muri bumve. Urwo rusaku. Ok, noneho dushaka kumenya urwo rusaku rwari ruhagarariye iki? Urwo rusaku rwari iki se? Yari kumukubita nubwo yari kumutera ntiyiki? Reka mbaze ese Silvizo yatambwira iki? Reka mbanze nibaze nyiri bwite wakwitumiye, ni igiki watumye Bruce Melody yanze kutubwira cyari guteza urwo rusaku? Tubwire neza. Unama pepeta pepeta. Gapepe wati We, ngo agira iki? Apepe wati hahiye ko. Silvizo, mbwira. Arambwiye ngo yamubwiye ngo na pepete pepeta. Ibyo ni ibi muceca abantu, ni ibiki? Fire. Ikibi cyose n'uyu nguyu ni we. Njye ntabwo ndiyo. Hariya. Mbwiye si byo muceca, ntabwo ngaba bandi ubwiye ndi pati we. Ni iki wambwiye Dusabimana Emmanuel akabyumva ibintu yari avuze ngo amaze kugira iki? Umaze kubyimba byimba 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 byimba. Amaze kubyimba byimba byimba. Ah, ko mumaze kubyimba. Ok, reka dukomeze na Silvizo. Silvizo we, byari byagenze ute? Ni iki Dusabimana Emmanuel yagutumye ngo nijoro saa 1 mu rugo? Yagutumye iki? Batanga umunsi wundi. Umunsi wundi. Oh, no, yagutumye umunsi wundi. Byagira ngo bigende gute? Hahaha, ntimukatwicishe amatsiko. Tubwire, umunsi wundi yashakagamo iki? Atanga umunsi wundi. Bivuze ngo yashakaga Atanga umunsi wundi. Umusuwati. Atanga umunsi wundi. Yashakaga umusu Atanga umunsi wundi. Aha cyangwa sinabivamo, reka nigende. Muntu utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu, menya ko nawe ibi bintu utazabishobora, nta gahunda uragira koko.